Sadu, Sadu, ino nkuru, dore ihene, dore ihene, dore ihene. Oya, ibisaha, Sadu, Sadu, ntabwo ukijya, ahagarara hirya. Wese gushaka kugenda, oya, arashaka kugenda, oya, arashaka kugenda. Sadu, buretse gato, buretse gato, buretse, buretse gato, wa, buretse, wa, buretse, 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 buretse gato. Bayibazi, buretse, buretse kumwe, ngo nguki, ngo nguki, no muganga afite imbaraga. Buretse gato, wa mubyeyi, buretse gato. Byageze, buretse uyu muganga sha, nahoze numva ngo muganga, muganga, buretse gato. Kanyogera nawe ntukajye reka twayitwaye ku mugoroba. Uriya se ko umuntu afite igikarito? Dore uriya nawe. Wa mugabo. Yarashye kuvuga. None si uyu nguyu ko adashaka kuvuga kandi nabo bifatanyije? Udashaka kuvuga se mufatanyije? Oya Manzi, kuki adashaka kuvuga bafatanyije? Nawe vuga, we. Buretse gukubita umuntu, buretse gato, buretse, buretse gato, buretse gato. Kuki udashaka? Wowe wajemo gute n'iki gikarito? Abo ejo twavuganye ngo bafite inyama zo kugura ku biro. Yego, wari uje kugura? Njye nari nje kugura. Hari n'abandi baje. Ariko n'umufatanyacyaha wagiye kugura ibyibwe. Bazijyanye iza mbere. Bazijyanye. Reka, reka. Hamagara muganga. Muhamagarire muganga. Aravuga ngo mumufashe. Indebera nimero. Muhereze. Hari abafite imbaraga z'inyabutatu zabo. Baceceka, mwabigorye, baceceke. Munyebe, reka muganga. Akira telefone yawe. Buretse. Hamagara. Buretse. Kurahiye. Hamagara. Buretse gato shama, kurahiye twe uyu muganga. Muvugisha. Muzibe, muzibe. Twumve icyo akora kuko twahageze. Alo? Yego. Mwiriwe neza. Kuvuga gutya ngo mwayamwere, ntacyo ni kuvuga ngo mfite ngo mwayamwere. Nibayikorere, bayizamukane. Mwikorere ihene. Mwikoreye ihene yanjye. Buretse. Mwaje. Buretse ngo bajye. Bazimaze ngo nibayikorere. Buretse gato ngo Bayizamukane. Nguki? Tubabarire rwose. Oya, wa mubyeyi, uyu niwe ufite icyo gukora. Tubabarire. Jewe. Tubabarire rwose. Nese mu gihe ubwo biba birumva sa, nese urimo murajya, urimo murajya, ibintu ni n'ibigome. Tubabarire. Hamagara muganga nshyashya. Ndi kumwe na Manzi na Inosante, ni Sakamara, ni Sadunda. Bimeze neza, Sadunda? Nubwo bimeze neza, ariko imbere yacu hari umubyeyi. Uyu mubyeyi afite ikibazo gikomeye. Twahereye kare yanze kujya gute, twahereye kare yanze kutwumva. Yanze kuduha amakuru. Ariko araza kuyaduha. Turamugenda ko atunyuzeho. Reba ukuntu nambaye, atunyuzeho yirwaritse. Uriya muntu arasaze, ariko agenda avuga ati banyibye. Barimo gushakisha. Reka numve ngo Njyewe banyibye. Batubwiye Ihene ariko, ifite abana batatu. Yego. Babaga umwe. Yego. Indi izindi nazibuze. Yego. Ubu nibyo ndimo gushaka. Urimo urerekeza se? Wahereka utashaka. Ndimo gushaka ihene. Mwese urimo urajya kubona utujyana mu manga wese daka. Satuni no nkuru no Satuni no nkuru no munsi. Kuba nayiguze. Duhura n'akazi gakomeye. Ihene yanjye y'abana batatu. Ku murongo TV no kwa Manzi Innocent ngo Ntabwo byankundira. Ngo nguki? Nabuze ihene y'abana batatu. Ehe, umwe bamubaze. Bamubaze. Wese urimo urajya he? Innocent, Saduni tujyanye. Bamubaze. Ngo ngwino nanjye. Shakisha mu bihuru se. Cyangwa bakuroze. Rero babaye bazi. Cyangwa bakuroze. Ubwo kameramani nese Manzi wasanga yasaze. Oya. Nese Ntabwo niba nasaze, ihene yanjye yambabaje. Ihene y'abana batatu yose kuba Wajya kuvuga ngo muganga, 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 ngo muganga, muganga, saba muganga, bazi ubanza ufite ngo bimeze biti. Mfite umuntu w'umuganga. Yego. Yazuye umuntu wapfuye, mbona baramuzuye. Nanjye ntibagushaka ngashakisha ihene yanjye. Wamuhamagaye ngo mwavuganye? Amasadori. Nomero nayibagiwe ko yaranyibye. Dore ngabo. Nimero y'iki? Dore ngaba ari ihene zawe. Yababa, dore ihene yanjye, dore babajije, dore ihene yanjye, dore ihene, dore ihene. Sadu, Sadu, ino nkuru, dore ihene, dore ihene, dore ihene. Oya, ibisaha, Sadu, Sadu, ntabwo ukijya, ahagarara hirya. Wese gushaka kugenda, oya, arashaka kugenda, oya, arashaka kugenda. Sadu, buretse gato, buretse gato, buretse, buretse gato, wa, buretse, wa, buretse, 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 buretse gato. Bayibaze. Buretse ngonguki ngonguki no muganga afite imbaraga. Buretse gato wa mubyeyi, buretse gato. Byagenze buretse. Uyu muganga sha nahoze numva ngo muganga. Buretse gato. Bagiye babikora, bagiye babikora, bagiye babikora. Buretse, ahubwo buretse gato, buretse gato, buretse gato, ahubwo buretse gato. Muhamagare muganga, muhamagare muganga, muhamagare muganga. Muhamagare muganga. Ndamufite. Sazi muhamagare, buretse muhabarire. Buretse n'ubundi. Barazimaze, buretse gato, muganga, kumaho, kumaho. Wabonye ya nkuru? Njye ntabwo nabihanganira. Oya, buretse kabanya wa mubyeyi. Hamagara muganga. Muganga aragufashisha. Iyi ni inkuru. Oya, ngo n'inka barazijyana. Oya, buretse gato, buretse gato, hamagara muganga. Mwemuretse gukubita bano bantu. Mwemuretse gukubita bano bantu. Byagenze gute? Buretse mama, buretse gato, ariko buretse wa mubyeyi. Buretse twumve, ntangiye twumve. Reka twumve, buretse wa mubyeyi waretse. Umubyeyi wakwihanga. Ngo byagenze bite? Buretse Ihangane nyine buretse. Buretse. Reka tubabaze. Urayitwara? Urayitwara ikintu cyawe. Bamereze. Mbere y'uko nubwo ngo tingurisha ya mbere yari yari n'abana batatu, yari yari n'abana batatu, yari nyuma twayibaze inyama twazigurishije n'ibyo yari isigaye ubwo bwabwo nawe tuyibaga uyu nguyu. Usa ni muntu ki? Wongeye uyu nguyu ngo ni wa mubwiye. Ngo ni wa mubwiye. Namubwiye ngo tuyigurishe. Ngo nguki? Ihene y'abana batatu twayigurisha none twanayanywereye, asigaye iyi ngiyi gusa niyo turi kubaga tugabanyije. Muraziriha. Uyu muganga ariko ari mu kazi. Hamagara muganga wa mugore nawe reka nkubaze wa mugore. Wowe nimba ubonye abantu. Reka mubaze. Umubyeyi, kugira ngo tugere hano ufate bano bantu bari bameze gutya, ni muganga wahakurangiye? Mfite umuganga, namugezeho arambwira ati njyewe hari umuntu nizeye ujya uvura n'abantu bapfuye, barangiza bakakwereka naho ibintu byawe byaburiye, mumuhamagare umubaze mwumve. Muhamagare. Muhamagare. Ariko we mwavuganye? Yabanje Twavuganye. kugusaba iki? Yabanje kugusaba iki? Yabanje kunsaba umufaragiro, ngo nimara kumuhereza aranshakishiriza ibyo bisambo, none nabibonye. Bonye buretse gatoya batubwire. Nababonye n'ihene zanjye eshatu zose. Imwe bayibaze indi bagurishije. Izindi bagurishije. Uyu nguyu yabwiye yari ihene n'abana babiri, akandi kana kuko tutitse kuko yari ihene iziritse mu gikari. Uyu nguyu niwe wuriye yica urugi. Uwuhe? Uyu nguyu yuriye yica urugi, arangije arambwira ngo nigende mfate ihene tuyiziturane yari iziritse. Twabyumvikanyeho, genda nawe ntukagire. Twayitwaye ku mugoroba. Uriya se ko umuntu afite igikarito? Dore uriya nawe. Wa mugabo. Yari aje kugura. None se uyu nguyu ko adashaka kuvuga kandi nabo bifatanyije? Adashaka kuvuga se mufatanyije? Oya. Manzi, kuki adashaka kuvuga bafatanyije? Nawe vuga. Hari ihene. Wewe buretse gukubita umuntu, buretse gato, buretse gato. Kuki udashaka, wowe wajemo gute n'iki gikarito? Abo ejo twavuganye ngo bafite inyama zo kugura ku biro. Yego. Wari uje kugura. Njye nari Hari n'abandi baje. Ariko n'umufatanyacyaha wagiye kugura ibyibwe. Bazijyanye iza mbere. Bazijyanye. Reka Hamagara muganga. Muhamagare muganga. Aravuga ngo mumufashe. Indebera nimero. Muhereze. Hari abafite imbaraga z'inyabutatu zabo. Baceceka mwabigorye. Baceceka. Munyebe, reka muganga. Akira telefone yawe. Buretse. Hamagara. Buretse. Kurahiye. Hamagara. Buretse gato shamba. Kurahiye twe. Uyu muganga. Muvugisha. Muzibe. Muzibe. Twumve icyo akora kuko twahageze. Alo. Yego. Mwiriwe neza. Muraho sha. Ni muganga tuvugana? Yego, ni muganga muvugana. Hari umubyeyi tubonye tumwirukankaho tutazi ibyo ari byo, ariko tugeze ahantu dusanga abantu bamwibye ihene imwe bayibaze n'izindi. Ubundi uno muganga mwavuganye ibiki kugira ngo aba bantu bibe nk'ibi nk'amatungo y'abantu bakabamuraho buri kimwe cyo muceceka mwabigorye? Izi mbaraga muganga, tubwire byagenze bite muga kurahiye. Ni ukuvuga ngo wacu yaduhamagaye atubwira ikibazo afite. Yego. Tumwaka umuvuriro n'agatabi k'ababyeyi na byose arabitanga. Yego. Kugira ngo tumusuzumire. Yego. Tujya mu muti, ndacanira umuti no mu ihembe ryanjye sha. Yajya kwa nyirenge, ajya kwa nyirenge, ajya kwa nyirenge, ndangije ndamubwira nti ucaho kuri icyo gipangu, umanuka ujye mu kabande aharebana n'ishyamba. Niho turi. Niho ihene yawe rero. Muga ko bayibaze se n'izindi zabura irengero, ubu ugiye gukora iki? Izi mbaraga ngo n'izindi bazibaze nabibonye, namubwiye ko agenda akahasanga n'izindi bazibaze banazigurishije kuri abo bantu bafite za Aba basore mbona bakiri bato batatu. Yego, ni abasore batatu, ariko muri abo batatu, uko ndi kubibona mu muti wanjye, harimo utawuri umujura waje kugura. Hari utari umujura? Yego, aho arimo rwose nabibonye mu muti. None se wamuvaye mu bihano nimba yaraje kugura, ariko nawe ni umufatanyacyaha ko yaje kugura ibyo bibye, ariko wamubabarira. Urumva twamuze ngo ni iyacu. Muga, ubu tuvugana turi kuri televiziyo, turi abanyamakuru. Abanyamakuru se kandi bamuhageze muti? None se nimba ukora ibintu biri mu murongo n'ibintu bijya ku mugaragaro, ukaba udakorera mu bwihisho, twagombaga kwereka isi yose ko ibyo ukoze ari ibitanga. Ihene bayibazi ni agahene kakiri gatoya, ibisambo bitatu birahari. Ndi kumwe na Manzanga Manzi, nuko ni sante n'uyu mubyeyi arahari. Ni ukuvuga ngo Yego. abo bantu, iyo hene birya ifite abana babiri. Ihene rero yindi, uko muri banyeretse yuko rwose ibya mbere babijyanye banabi. Inomero zawe twemere kuzitunga, tukazarekana buri wese ko uwuzibwa wese ntuzakore. Ubundi ukora ibijyanye n'ibiki apana ibi ngibi tubonye? Byo gusa nkora wakana we, aba bita abaganga bakiba abantu, ndabatwika, nzura bapfuye mu gihe bapfuye mu rw'amangaganya rumwe rudasobanutse, ntanga ubutunzi, nkora ibintu byinshi wa mwana. Twabyumvishe ko wazuye umuntu wapfuye. Yego sha, yego, ibyo nkora amateka wa mwana we ngo. None aka kanya si uno mubyeyi mufashe, uno mubyeyi mufashe akora iki none ko ibisambo yabonye ihene ze bazi? Dore nguwo arimo arakumva. Bamba wa mubyeyi, unyumve neza. Karame muganga mwiza. Aba bahungu ngiye kubakorera igihano gikomeye cyane. Iyo hene bagiye kuyikorera, bayizengurukane isantere yose. Nasaba imbabazi uriya muntu ngo yaraje. None se muga, Yego. masanze ibisambo bitatu, umwe yaraje kugura. Umwe yaraje kugura, abajura ni babiri nibo bakwiye. Ni babiri banyemereye ko banyishyura ihene zanjye cyangwa amafaranga njya kugura izanjye, kuko ndababaye Mana, ihene zanjye eshatu zose. Twayanywereye. Ngo ki? Karame muze. Ngo ki? Twayanywereye rwose. Mwanywere? Kuki se ntacyo mwifashije? Nta soni ufite zo kuvuga gutya ngo mwayanywere? Nta soni zo kuvuga ngo mfite ngo mwayanywere? Nibayikorere bayizamukane. Mwikorere ihene. Mwikorere ihene yanjye mwayikorere. Ngo bajye Bazimaze ngo nibayikorere bayizamukane. Ngo ki? Ndabategetse baterere ihene bayikorere, ndabategetse bajye kuzenguruka isantere. Barabati. Bajya gusenga isantire, ndakora uno muganga si. Isantere yose, bavuga ati sinzongera kwiba. Ndabategetse sha, ndabategetse abagore. Izamuka bayikore ngo ntibazongere kwiba. Umva. Ndakumva. Agiye kwikorera iyo hene, bayizengurukane isantere, bavuga ko batazongera kwiba. Mbahe n'akabariro kugira ngo n'undi muntu wese utekereza ko batazazongera, n'undi uzibwa wese azampamagaye, yaba moto, yaba imodoka. Bagiye. Sado Manzi we, ibi ni ibi. Biragenda muga, none se Mwese nyuma y'ibi ngibi biraza turagarukira twebwe kugenda ino nkuru bite? twebwe. Turabanya. Ava ariko wa mugore, ava wa mugore, ava wa mugore, ava wa mugore we, ntabwo ava wa mugore, ava wa mugore. Muga, wabari bano bantu ko. Muganga, oya, buretse gato, buretse, arayiruka ubuki. Turi ngaho ngaho, umva, buretse gato, nambaye n'ibirenge. Cameraman, ubu tugiye yanjye kubireka man. Iki ngiki nacyo oya, ntago arengaho. Muganga yategetse, imbaraga za muganga. Gera abaturage bitazongera kwiba, babwire. Ntabwo nzongera. Babwira, dore ngabo nabo bahura. Tubabarire. Eh. Ntabwo nzabyongera. Wanguye. Ntabwo nzabyongera. Babwire n'ikindi ntibizongeye kwiba. Ntabwo tuzabyongera. Muganga shara. Muganga akora iki? Muraza gusubiza ibyo bandi bibye se? Wowe iki? Baransubiza Wowe iki? amafaranga ngura izanjye. Muramusubiza, murasubiza amafaranga. Mutubabarire rwose. Oya, ba mubyeyi, niwe ufite icyo gukora. Tubabarire. Njyewe barampa amafaranga ngura izanjye, izindi hene. Mutubabarire rwose. Nase mu gihe akazi ubwo biba birumva sa. Turagira mujyahe, ntabwo baducika. Oya, ntabwo bicare hasi, bicare hasi, cara hasi. Ihene yanjye Cara hasi. barayitwaye. Mutubabarire. Barayishyura amafaranga. Cara hasi. Urimo urajya hasi, ese urimo murajya, urimo murajya, ibintu ni n'ibigome. Mutubabarire. Hamagara muganga duhe umwanzuro twa twigendera. Twagutabaye, barabanza kuduha amakuru. Sigufashije. Mwana bawe rwose. Harya nimero ya muganga? Ni 073. Eh? Izindi zishaka, njyewe nataye umutwe kubera Zirebe, zirebe ma. byanyishe. Akira silipa, mwana, ureke kwambara ibirenge. Shabyiba. Muganga duhe umwanzuro. Se dusoze twe tugendere kuko Bakurikiye ku Murongo TV na Manzi ne. Muganga, duhereza umwanzuro w'ibi bintu twebwe twigendere. Niba bazenguruka karitsiye bavuza induru, niba bazamusubiza amafaranga. Mwebwe abanyamakuru nimwitahire. Abo bahungu icyo mbakorera, uwo mubyeyi arampamagara kuri telefone ye ambwira uti bareke, nibatamwishyura ndabagira abasazi bazazenguruka mpaka ukwezi. Nibatamwisha uko bayanywereye se banza. Jewe mbakara. Jewe nanjye wa mubyeyi we, ubuyobozi nibwo buzakurikira, imbaraga za muganga bazibonye. None. Mushimire. Muganga aravuze ngo, reka nkubwire, muganga aravuze ngo abangaba agiye kubazengurutsa isantire yose bavuza induru. Bazikoreye. Bazikoreye zino nyama. Nibatakwishyura ibyo bakwibye hazakorwa iki? Ngo azabagira abasazi bose bazenguruke hano, abagira abasazi. Kandi wabibonye, ibyo wabonye wabibonye, wabyumvise. Rero wowe ni ikihe kintu, ni uwuhe mwanzuro watubwira, muganga? Ubwo muganga arabahannye nyine, nta kundi. Reka nkubwire nanjye. Ukurikiye, ntabwo nsubirayo, reka reka. Cyanjye napfuye. Kwiruka se ndabizi njyewe. Cya reka nkubwire. Uyu muganga ni igitangaza. Uyu muganga akoze amabara, akoze amahano mu mudugudu wose. Umva kamerama. Barabahuraguye. Kamerama. Dore ngaho barenguye, barenguye mu Barekera mudugudu. ibyabo. Bagiye barekera ibyabo, Noneho bagenda. kamera inkuru ya Kora subscribe, nanjye ndagukunda cyane.